This is Pamakio TV. Keep watching us. Aha, nongeye kubasuza mwe bakunzi ba Pamakio TV mukomeza gudukurikira umunsi gundi. Ese mumeze mute? Niba ubishoboye nyandikira ukumeze muri comment. Kuko dushimika no kumva namwe mufite ubuzima bwiza. Kandi gusa kugitishanye ndakwifuriza kubaho neza ukarindwa n'Imana. Ukomeza kugira imigisha mu buzima bwawe munsi. This is Pamakio TV. Kuri ubu noneho nkabamufite amakuru yuko hatangajwe noneho impamvu Jazeera agombaga guhagararira u Rwanda muri Miss Supernational atakiyemo cyangwa se yahagaritswe. Nk'uko hashize iminsi tubyumva cyangwa hatangazwa ko Umunyarwandakazi Munyaneza Jazeera agomba guhagararira u Rwanda mu irushanwa ry'ubwiza rya Miss Supernational 2018 uyu mwaka ahagaritswe. Gusa icyo gihe ntihatangajwe ku mugaragaro impamvu nyamukuru yatumye ahagarikwa. Kuri ubu ngubu niyo makuru noneho nkuzaniye nkubwira impamvu nyamukuru yatumye uyu mukobwa mwiza ahagarikwa muri aya marushanwa. Itangazo ryasohotse tariki 5 z'uku kwezi Ugushyingo 2018 ryashyizwe ahagaragara n'abashinzwe gutegura irushanwa rya Miss Supernational ryaje rikubiyemo ibintu bitatu byatumye uyu mukobwa adakomeza kugirirwa icyizere cyo guhagararira u Rwanda muri iri rushanwa. Ibyo byose ari gusimbuzwa ndakeka. Ku ikubitiro rya byose hajemo ko uyu mukobwa aherutse kugaragaza amafoto y'ubwambure bwe abicishije ku rukuta rwa Instagram. Ukabonera nk'uko tubizi Instagram niyo niba nagitanga iki ibijyanye n'ubusa bwose byose niho byigira. Nawe rero nuko yabigenje amafoto ye akaba yarashyize amafoto ye kuri Instagram agaragaza ubwambure bwe nk'uko mugenda mubibona muri aya mafoto ari muri iyi video. Hajemo ko uyu mukobwa aherutse kugaragaza amafoto y'ubwambure bwe abicishije ku rubuga rwa Instagram akoresha. Ibi bikaba bihabanye n'imico umukobwa agomba guhagararira u Rwanda akwiye kuba afite. Ubwo Jazeera yagaragazaga amafoto y'ubwambure bwe nibwo yatangiye kunengwa n'abantu batandukanye ndetse banavuga ko nta munyarwandakazi ukwiye guhagararira igihugu mu marushanwa mpuzamahanga adafite indangagaciro z'igihugu cye. Birumvikana impamvu eshatu zatangajwe zikumira Jazeera kuba yahagararira u Rwanda harimo impamvu eshatu muri make. Kuba ya mbere amafoto y'urukozasoni aherutse gushyira hanze yambaye ubusa aha ni ukuvuga ahabanye n'imyitwarire isabwa umukobwa ugiye guhagararira u Rwanda mu marushanwa mpuzamahanga. Kuba yaranze kwitabira ibiganiro yagombaga kugirana na RLC no mumbabarire RALC cyangwa se RALC niko twabyita tubyihutishije yagombaga kumuha impapuro z'uko agomba kwitwara muri iri rushanwa kugira ngo ahagararire igihugu cy'umunyarwanda nk'umunyarwandakazi ufite umuco ndetse n'abantu bo hanze bagomba kureberaho kamem. Kuba atarigeze yuzuza inshingano yari afite nka Miss Supernational Rwanda cyane cyane kwitabira bimwe mu bikorwa yasabwaga n'abahitamo umukobwa witabira irushanwa rya Miss Supernational ahagarariye u Rwanda. Iyo ni impamvu ya gatatu. Itangazo rikubiyemo ibyatumye Munyaneza Jazeera ahagarikwa nk'uko twakomeje kubibona nk'aha muri video nagiye ndibereka ryagiye rivuga kuri ibyo bintu. Ibi byahise biba amahirwe make u Rwanda kuba byahaye amahirwe make u Rwanda kuba rwagira umukobwa uhagarara muri iri rushanwa uyu mwaka. Nk'uko Dr. Yvonne wahagarariye u Rwanda bwa mbere muri iri rushanwa ndetse akaba ari nawe ushinzwe gutoranya ugomba kuryitabira yabitangaje. Munyaneza Jazeera rwose ntagihagararira u Rwanda kubera imyitwarire yagaragaje muri iyi bihe. Amafoto yambaye ubusa ari mu byabaye intandaro mu guhagarikwa nk'uko namwe mukomeje kubibona rwose ni ubusabusa. Ubusa bw'iki gihe kabisa nta kibi kivuze. Ibi bihabanye rero n'umukobwa wari ukenewe muri aya marushanwa cyangwa uhagararira n'u Rwanda. U Rwanda ni igihugu kigomba
kuba ari example ku bintu byose si mu iterambere gusa ahubwo no mu muco. Nkomeje gushimira aho ukomeje kuri Pamakio TV, ukomeze ugira ibihe byiza cyane kandi ntucikwe n'andi makuru arimo araza hano kuri Pamakio TV. Icyo nagusaba gusa niba uri mushyashya cyangwa utarakora subscribe aho munsi biroroshye cyane ni subscribe kano k'umutuku. Urakoze cyane, ukomeze ugira umunsi mwiza.